ari ikibazo gishobora kuba kibinzitizi mu buryo bw'impinduramatwara cyane cyane impinduramatwara ku butegetsi cyangwa se impinduramatwara mu buzima bwa buri munsi bushingiye muri business bushingiye kuri ku buhinzi aho ushobora gusanga David abarida abayobozi bavugwaho kubaho tuvuga urugero umuntu wa mbere wasimbuye yavuzweho kurya iby'abaturage nawe ugiye huvuzwe kurya iby'abaturage cyangwa se David uje ku buyobozi uvuga ko ugiye guhindura abaturage bakabona aho kuba abaturage bakabona ubuzima bw'ibanze ariko still nawe uzavaho basigare bakunenga ko ibyo ntabyo wabahaye mu byo bibaza byose ntemeramo rero ubundi umuturage wo muri Wagadugu wagiye agakora ku wundi bakazamuka ku nteko ishinga amategeko bagakora Bureze Compaore umuturage wo muri district ya Rusizi wagiye akabwira Perezida wa Repubulika yagiye cyangwa Minisitiri Shyaka yuko meya babangamiye meya akegura urumva umuturage uramushinja iki Ibihe byiza bakunzi ba Bwiza TV na bwiza.com turabaramukije tubifuriza amahoro y'Imana turizera ko aho muri hose aho muri hirya no hino umeze neza igihe nk'iki ngiki igihe cya COVID-19 aho isi yose ihanganye n'iki cyorezo ndetse n'u Rwanda rurimo aho bamwe batangiye gufata ku rukingo abandi nabo bakirira bavuga bati nyamuneka iki cyorezo kizaragabanuka ryari abandi bati turacyari muri guma mu rugo mwese aho muri twifurije imigisha y'Imana twifuriza kuba amahoro y'Imana ubwo rero tukaba twagiye kwinjira mu kiganiro muri aka kanya turi buhe isura ya isanzure nkuko bisanzwe yego David aho tugiye mu kiganiro rwose navuga ko kiryoshye David kiribuze kuryohera abakunzi bacu ariko none kirimo n'inyigisho zikomeye ubundi dusanzwe dufite mu mirongo migari yacu umurongo uvuga ngo uburere mboneragihugu ariko twarebye turasanga burya hari umurundi wise umwana ngo nderagakura natwe ikiganiro cyacu kirakura uyu munsi ntabwo twashatse kujya ku burere mboneragihugu as such twashatse kwaguka turavuga ngo ni uburere mbonera Afurika hari n'undi wese ngo ahantu ngo bose ni bamwe bose ni ikigaragaza ubuhanga bw'abanyafurika cyangwa se abanyarwanda muri rusange n'ubuvanganzo bw'abanyarwanda mu kwita amazina rero ubwo hari hasanzwe hari uburere mboneragihugu turareba uburere mboneramugabane kuko n'ubundi aho isi igeze muri iki gihe ijambo panafricanisme sike twarizanye kandi n'ubundi Afurika nk'umugabane turabavandimwe buriya Meki ujya wemera yuko uko tuganira gutya ku masocial media yacu mu Rwanda n'urugero dufata urugero ubu wari uzi ko muri za Burkina Faso batuganira natwe nabo iyo bicaye gute baratuvuga cyane twebwe ntitwabasha kwivuga kuko wakwivuga ntibyakunda ariko bo barigira gutya nabo bakatuvuga baratuvuga kandi mu buryo bwa communication cyangwa yimbitse ntabwo ikintu kijyanye no kuvuga kwandika ariho tugarukira honyine dushobora no kugarukira ku buryo ujya ureba ugasanga nk'ubu mu Rwanda dufite umusozi witwa Norvège hari n'ahitwa za Guantanamo harimo ahitwa za N'Djamena abakameramani bacu mu gihe bazabona uburyo bazadutemberere mu misozi nk'iyo ngiyo ifite amazina y'amavamahanga bishatse kuvuga ngo iriya nayo ni communication rero icyo nashatse kuvuga ngo no mu Rwanda uko tuvuga dusesengura tuvuga Afurika y'Epfo tuvuga Cote d'Ivoire buriya nabo harabicaye muri platforms zabo bavuga cyane ko bitoroshye kuvuga iwanyu David noneho usanga hari impamvu nyinshi ishobora gutuma utavuga iwanyu cyangwa se hari umuco ari iki ni byinshi cyane ari imiterere ari political environment urwego rw'isanzure mugezeho noneho bivuze ngo nkuko dufite Kandahari abantu bayimenye kubera intambara zabaraga muri Afghanistan zikomeye hagati ya Amerika n'abari bo muri Al-Qaeda birashoboka yuko no mu Rwanda nkuko dufite Matimbe Nyamirambo kandi Matimbe ubundi ni umutara wasanga nko muri N'Djamena hari nka quartier yitwa Nyamirambo dushya tuhabera rero ibi tuba tuvuga uyu munsi turi bwibande ku bintu bitari bigaruke cyane ku Rwanda tugaruka ku bindi bihugu ariko nabwo turaruvugaho bivuze ngo ntagaruka twikorera ku mutwe ibindi bihugu cyangwa se kubyishyiramo cyangwa se kubihimbiraho David twagiye usanzwe no umuco usanzwe k'abantu bavuga kugira ngo twakurambira abantu mu kinyarwanda bacu umugani inkoni kubise mu kebo irenze urugo ariko iyo urebye abanyafrika benshi usanga iyo nkoni
bo babigenza gute noneho wuce Mm. unyuranye use nk'uwucurika Mm. uvuga uti inkoni ikubise mu keba Mm. uyibika mu kirambi mu kirambi. Nicyo kibazo rero turi buganireho muri iki kiganiro cyacu turi burambure. Ubwo turareba ku bwoko bw'izo nkoni, urumva, turebe muri business, turebe muri politike, cyane cyane turibanda kuri politike, urumva, cyane ko na business nayo included muri politike birumvikana turi bubirebeho byose. Aho usanga kugira ngo wenda duse n'abasasira ikiganiro, usanga icyo nakwita nk'ikosa uguhengama kwa system, imikorere itanoze y'uburyo cyangwa ubundi ishobora kubera muri Nouakchott muri Mauritania, ariko umuntu w'i Nairobi ejo akayisubiramo kandi yarayibonaga. Nuvuga ngo ikintu kimeze nko kutiga David, kutigera ku mateka cyangwa ku byabaye, aho usanga umuntu mugenzi wawe tuvuga urugero aguye mu ikosa rimwe, wowe uraje uramusimbuye, cyangwa se uraje ubibonye hirya, uraje ubibonye ntumusimbuye ko, cyangwa se ugiye muri post imeze nka yayindi, ariko tayari nawe uguye mu mutego nka wa wundi. Ikintu kimeze nko gusubiramo ikosa kwari kwerekana yuko ushobora kwirengagiza ubuhamya n'amakuru ufite, ugashaka gutsimbarara ku byananiranye kandi utari no mu buryo bwo kubikosora bikakugiraho ingaruka. Nkuko nyine wacuriza ahantu umuntu yarahombeye nawe ugakomeza ugahomba n'ugahomba. David, twihuse kugira ngo two gutindira abantu, duse nk'ababwira abantu muri Afurika hirya no hino usanga hagaragara impinduka za hato na hato mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ari uburyo buciye mu matora, ari uburyo budaciye mu matora, ari uburyo bw'intambara, ari uburyo bw'imyigaragambyo, ahanini bigamije guhindura ihinduka ry'ubutegetsi. Aho usanga abayobozi bamwe bakuweho barahunze, abandi barafashwe barafunzwe. David, tugira ngo twihutire abantu wenda tutaza no kubarambira, nibyo tugiye kujyamo in deep. Twabanje guca hirya no hino, ariko tugira ngo twumvishe abantu uburyo wenda icyo kintu ushobora kukigereranya no muri business, ushobora kukigereranya mu buzima bwawe busanzwe. N'urugero wenda reka duhere no mu buzima busanzwe David, two kujya muri business. Mu buzima busanzwe umuntu ashatse umugore wenda barananiranwe, aragiye cyangwa se umugabo aragiye, wa wundi uje ntabwo akeneye kwiga ibyakuye wa wundi hahandi, ahubwo nawe araje asubiye mu kirenge. Gusa twaba turi mu biki nibyo Bibiliya ivuga ngo ni nko kuba umwana yuhagira akongera akisiga ibitaka, cyangwa se ngo ibyatungo abantu bakunze kuvuga mu Kinyarwanda akunda kuvuga ngo wirukana umugore w'uguni gufwa ukazana uri mirabungure. Bivuze ngo cyangwa ryatungo ariko ni ingurube, niko Bibiliya ivuga, igasubira ku birutsi byayo. Bivuze ngo iyo bavuze ngo wirukana umugore w'uguni gufwa ukazana uri mirabungure, bivuze ngo ushobora kwirukana umugore wenda ufite amafuti ukazana ubukubye. Nta kibazo, reka hataza kugira ngo ikiganiro cyacu kigamije kujya wenda no mu bijyanye n'ingo n'imyubakire cyangwa muri societe mu buryo bworoshye. Turi muri politike. No kuvuga ngo nk'ubu ngubu urareba ugasanga dufate nk'urugero, turavuga ku bihugu ku bindi, turi kwibaza kuki muri Afurika izo nkoni, kuki muri Afurika, kandi Afurika bavuga ko igihugu cyose gifite iremezo shingiro ry'umuryango, famille cyangwa umuntu ku giti cye, byose birashoboka. Ubu nubwo umuntu yavuga ngo ntabwo yubatse abafite umuryango, wa muryango umukikije inshuti n'abantu nk'abo ngabo. Bivuze ngo rero wava kuri uwo muryango ukajya ku mudugudu, ku karere, twihuse cyane ukajya ku mugabane wa Afurika. Ibyo tuvuga kuri Afurika bibera no mu miryango yacu, ko Afurika si ikintu kirangwa gusanga n'ahandi wenda n'iwacu bihari, biri muri Kongo, biri hose n'iki. Noneho rero turasa ku ntego. Nk'ubu akenshi tujya guhitamo, urabizi ibintu tuganira tuba twabanje kubihitamo tukabyigaho, twarebye turavuga tuti ni kubera iki tuvuga wenda nka Afurika muri rusange, isomo Afurika yakuye ku bukoroni ni irihe? Ukavuga uti ko Afurika yarigenze, ntabwo tubihakana, urumva, dushobora no kuvuga ngo nta n'ibyacitse, ariko noneho ugasanga nko iyo ugiye muri Afurika bwimbitse ugasoma amateka y'ibihugu bya Afurika bibayeho, ushobora gusanga u Rwanda, Kongo, Uburundi n'urugero rwarakwepye ubukoroni bw'Ababiligi, ariko wenda ikibazo kikaza kuba n'inyito y'amazina wenda turi bukoresha, ariko context zijya gusa ugasanga n'ubundi niba Bujumbura yaripakuruye Bruxelles, niba Kigali yaripakuruye Bruxelles, niba Uganda yaripakuruye London mu bukoroni, sibyo? Ariko ugasanga still n'ubundi ushobora gusanga nubwo byiswe cooperation, nubwo byasigirijwe, n'ubundi ntago bya bihugu biragira ubwigenge, byo bita neocolonialisme, ugasanga byavuye Bruxelles bijya Moscow. Ukavuga uti sinabaho ntafite Moscow, sinabaho ntafite wenda China indi kapitali, sinabaho ntafite Amerika. None ukavuga uti urabona abafaransa bakolonije Afurika y'Iburengerazuba bagira gute, ariko se ibyo China yo irimo gukora, imyenda irimo gutanga, inyungu irimo kuyitangamo, deal uko niba yadirinzwe, byose ni ibiki? Ni izina, ni nk'umuhini wahindutse, urumva. Ariko still ugiye kureba ukareba iyo myenda Afurika izadipingamo igihe izamara kuyishyurira, cyangwa se ijambo biyambura, sibyo?
ugasanga kuko reba nk'ubwo iriya nyubako yo muri Addis Ababa ya AU ikoreramo yubatswe n'abashinwa ntabwo tubyanze ariko n'amagambo yakurikiye barayubatse bashyiramo bya mikoro byabo iki n'iki byo kujya binasa byumva amajwi ibyo ni abantu bavuga ko China yubatse kugira ngo ijye ibone uko ineka byabo kuri hugu bavuga ni nk'ikintu wanakwita biri cooperation mu kabyiniriro ariko ishobora kuba naruswa bivuga ngo ariko se muratwima ibi ngibi nika twarabubakiye twaragize gute kuba Afrika kugeza muri no myaka igeze kuri hafi 60 itarashoboraga kwishyira hamwe ngo yubakire inzu nk'iri y'amagorofa inzu n'umuturage wo mu kirere yakubaka i Kigali cyangwa ahandi so usanga iyo myumvire iyo mitekerereze none se inkoni yakubise mu cyeba y'ubukoroni y'abadukoroneje urumva yiza kurenzwa urugo tuba dusabiriza inyubako nka ziriya ntabwo twaziyubakira ariko yarabiswe ishyirwa mu mfuruka still abantu baravuga bati no ntago ari Belgium is not Brussels is not Paris is not Washington no turahinduye bwa bukoroni icyo bita neocolonialism nibijya gusa nacyo gihindukiriye Beijing still Beijing ubu ngubu ntabwo twaho kize mu yindi mvugo mu kundi kuboko urumva ntabwo twabaho bari batagize gute noneho bikazamo na bya bindi bavugaga ngo by'ubuvugizi wenda tugeze kuvuga reka nikundishwe kuri Moscow ijye mvuganira mu kanama k'umuryango w'abigenga gashinzwe umutekano bitandukanye hese n'ubundi gusa urumva udasa nkaho urindagizo y'icyo gihugu none se kiragukunda ntabwo kigukunda ahubwo ni uniform gusa ubwo bukorone bwiyambuye ariko burakomeza so noneho reka nguhe nk'urugero rufatika buriya bavuga yuko ni umuco usanzwe uzwi ubisomye wayibona yuko ngo buri mu perezida wese ugiye ku butegetsi muri Benin agomba gukora uruzinduko rwa mbere muri Nigeria ibyo birazwi bimeze nk'ibiri mu masezerano Nigeria igirana na Benin abafaransa nabo hari abaperezida nzi ko nabo bahita bajya berekera y'Ubufaransa akerekera mu Bufaransa rero uko amatora aba cyangwa iyo batowe agomba kwerekera i Paris nyine ugasanga ni nk'aya colonialism iri telecommande kuri telecommande wabonye mu gihe cyatambutse ntabwo ari cya kera ni mu minsi ishize ubwo ubutegetsi bwahindukaga muri Zimbabwe ibintu byabaye kuri Emerson Mnangagwa wari usanzwe ari umutegetsi n'ubundi ari vice president yari muri Zimbabwe uko yakuyeho Mugabe mu buryo bw'amayeri yarabanje yigira Pretoria arahunga ariko Mugabe yararimo muhiga nawe nta kibazo yigira nk'umuntu ugiye kugira gute gutembera kugira gute ni byinshi cyane nashaka berahunze byo ntacyo bitwaye icyo nshaka kwerekana hanga si bya Mnangagwa no kujya Pretoria n'uburenganzira bwo kujyayo cyangwa kuvayo sibyo ariko bivuze ngo ariko byagaragaraga ko ibya Mnangagwa ni imwe muri history ni history ishobora kugufasha kureba uburyo za nkoni zibikwa mu birambi aho kurenzwa urugo nyine impamvu byitwa inkoni yabiswe mu kirambi aho kurenzwa urugo turabifata gutya no kuvuga ngo wabonye inkundura ya Mugabe yo kwirukana abo twita abazungu ndetse no kubambura ibikingi no kugaragaza yuko Mugabe ari umuntu wigenga nka Zimbabwe ndetse yafashe uwo ariko byari byo kubw'uburakari Mugabe yari afite kuko urebye uburyo Mugabe yahizwe uburyo abazungu bashatse kumwica uburyo igihugu cyawo cyari cyarigaruwe n'abazungu ukareba uburyo intambara barwanye nka ZANU-PF na wa undi ntuza yitwande iba Joshua Nkomo Joshua Nkomo barwanaga uribaza usanga Mugabe wenda yazanye uburakari wo guhita yirukana abazungu wenda nta diplomasi yazanyemo ikintu kibabaje ariko noneho David gira ngo byagize ingaruka kuri Zimbabwe mu buryo bukomeye cyane mu buryo bucyangwa buri reka icyo tukijyanisha no kuvuga ngo naho niho naringeze uvuga ngo urabona ijambo rimo gushyira muti kwirukana abazungu ariko se iyo kwirukana umuzungu byasobanuraga ngo ntabwo dushaka ko ibyemezo by'ibyo dutekereza nka Zimbabwe bifatirwa London nge nibaza David kuki byimukiye Pretoria nibaza Meki uwagukoloniza wese byitwa ubukoroni abo muzungu abo Nyafrika y'Epfo abejya ko buzuma nibaza buriya Zimbabwe ntabwo yari bwiruka uko nge mbibona ntiyari kwiye kwirukana abazungu mu buryo buri direct iyo ni dossier ukwayo twazarebaho ariko uburyo yabirukanyemo byagize ingaruka noneho Nelson Mnangagwa nawe cyane cyane ngira ngo David nicyo tugiye no kuvuga uburyo yakuyeho Mugabe akamukura ku butegetsi kandi amukura mu buryo bw'amayeri kuko nkuko bivuze yabanje kujya Pretoria asa nk'uhunze mu gihe yari ari Pretoria igisirikare kiba gifashe Mugabe mu buryo bw'amatekwa Mugabe avaho gutyo ariko nanone uyu munsi nawe Mnangagwa nawe ari ku munigo nawe w'abandi bantu wenda nta kibazo reka
tukiri aho ngaho tubijyanishe n'iri jambo inkoni ikubise mu keba. Ya nkoni rero icyo ndashaka no gutsimbararaho cyane, yakubise mu keba, yakubise n'umwongereza, ariko ukabona mu kundi kuboko. Erega ikibazo ntabwo ari imvugo zikoreshwa, ikibazo ni style, ubona context ziba zigenda gusa. Ya nkoni yakubise umwongereza, aho kugira ngo bayirenze urugo, bayigira gutya, barayitwara, baribika neza, bayishyira Afurika y'Epfo, ku buryo usanga imyanzuro ifatwa Harare. Urumva byanze bikunze Afurika y'Epfo igomba kugira mu ruhare, hari icyo presidence ya Afurika y'Epfo igomba kuba yayivuzemo. None se uwavuga ko ubwo nabwo ari ubukoroni bwahinduye isura, aho ibihugu usanga bisaba biba bitigenga, nibera ngo hasigara ikintu cyo kugisha inama, birasanzwe. Consultance kugisha inama ntabwo tubyanze rwose, kuko nta muntu wigira. Ariko se ni ngombwa yuko ibyemezo by'iharare bifatirwa South Africa? Ni ngombwa yuko buri mu perezida erega sinzi ukuntu turi bubyite, wenda nanjye gutanga urugero. Gusa wenda David, kugira ngo tutaza gusa nk'abajya kuvuga, kuko ikiganiro cyaza kuba kirekire nyine, gishaka cyo kirekire, icyo Zimbabwe yigiyemo ntuze icyo kirekire, kurumva turaba tugize iminota irengeje ikiganiro cyacu. Nta kibazo, kugira ngo ture iby'inkoni irengeje mu keba, twirebere uko abaperezida bamwe na bamwe n'abanyafurika namwe bagiye bazirenza urugo, aho bazibitsa, aho kuzigira. Nta kibazo, n'ubundi tukiri muri abo baperezida niho nakubwiraga, wenda dushobora no gutambukira. Gusa kwari ukwerekana yuko twari dushatse kuba ku by'ubukoroni, ukuntu hashobora kuba hariho kolonialisme nshyashya, kuba bavuga ko umukoroni bamutsinze, ariko stili bakimufite. Bavuze ko iyo nkoni yakubise y'ubukoroni yaba yararengejwe Afurika, aho ugasanga yaratsimbakaye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Noneho twikomereze nk'uko wari bivuze, noneho ufate tujye nko muri Misiri kwanza, wenda naho urugero rwaho budufashe. Aho mu Misiri, buriya Misiri, Egypt iri mu bihugu bimaze imyaka itageze nko ku 10 bibayemo kudeta yakomewe amashyi, kandi igakomerwa amashyi ikorewe umuntu watowe, Mohamed Morsi, uriya mu perezida. Urumva, kandi wareba igihe iriya representa arabe cyangwa iriya nkundura zo mu Barabu zabaga, ugasanga koko zahereye kuri ba Ben Ali, niba ntibeshye, bo muri Tunisia niho yahereye, ziraza na za Libya turi buzicemo, kuko n'intureka zikiri muri Tunisia ntabwo bimeze neza. Nugera muri Algeria urasanga Libya intureka ziracyaruko, na Algeria ntabwo bihagaze neza. Uriya mu perezida witabye Imana, numvise n'undi wamusimbuye ko nawe agiye gupfa, cyangwa se yaragiye gupfa, ajya mu kwivuza buri munsi. Ntabwo tubitindaho, reka dusubire muri ntuza. Urebye ibintu uriya mu perezida Hosni Mubarak yashinjwaga, kugeza ubwo iriya myigaragambyo y'Abanyamisiri yamwirukanaga. Ukareba noneho ukuntu abaturage bagize gute bati twitorere perezida Mohamed Morsi, ataramara kabiri ntibabura ibyo bamushinja. Urumva, baba baraje bamukoreye kudeta ikumerwa amashyi, Washington ikoma amashyi, Paris ikoma amashyi, nibaza ko niyo kudeta yabaye yemewe rwose. Abantu ntibavuga ngo ubutegetsi ngo busubire, urabona ko mu perezida bamugambaniye uburyo, kandi yatowe n'abaturage, akorerwa kudeta. Urabona ko akenshi muri Afurika yabaye kudeta, ibihugu by'Uburayi bita bivuga bya bihugu by'uburengerazuba, bahita basohora amatangazo za Amnesty International, ibyo ntibyemewe. Ariko baraje bayiha umugisha perezida watowe n'abaturage ajya muri gereza kugeza naho yapfuye. David, ibaze gupfira muri gereza uri perezida watowe, ariko abantu bakakugira intwari ngo RCC uri gitangaza. None se ubwo inkoni abanyegiputa, abanyamisiri bakubitishije Hosni Mubarak, urumva ko birashoboka ko, kugira ngo ikiganiro cyumve gisobanuke neza, birashoboka ko yankoni yakubise Hosni Mubarak na Mohamed Morsi, nawe aho kuyijugunya nawe yarayeguye n'ibyo bamushinja, bavuga bati ririya shyaka rya Muslim Brotherhood yarizanye amatwara ya Kisilamu akaze, kuko bashaka gukora linking na ba Hezbollah n'abandi bo muri Iran n'iki byose, bakazakora ikintu kimeze nka coalition igendera kuri iriya myumvire, kandi bavuga ko izagorana cyane mu bijyanye n'umutekano w'abaturage. Ibyo rero wenda wasanga ari visingiziyo cyangwa se ibyo bamushinjaga, ariko ushobora kwitaye kuko n'ubundi Misiri ni igihugu kirimo abasilamu benshi, ariko abanyamadini babo babanye neza. Ntabwo ni cya kibazo cya bya bihugu kuko k'uburengerazuba, kuko baba babonye ko batazashobora imyitwarire ya Kisilamu muri Misiri bitewe n'inyungu bafitemo runaka, cyane nka za Israel, Amerika n'ibyo bihugu bindi. Kuko urumva iyo bajya muri intuza muri iyo kurusho ya Islam, bari guhita bagipumatana na za Arabia Saudite, za Irani, za Syria, urumva bari guhita bajya muri icyo kintu cyantuza. Ukibaza rero uti isomo tubifate gutyo mu buryo bwumvikana, isomo n'ubundi Hosni Mubarak yasigiye Abanyamisiri, yasigiye Morsi akaza wenda bakavuga ati reka twiruhutse, ni irihe ese ubundi ubwo Morsi yasimburwaga n'uyu RCC yamukoreye kudeta, en fait urumva nibura noneho uruburaburizo na Morsi yari yatsinze amatora, noneho
icyo twakwita ikosa rya Morsi ashinjwa risimbuzwa ikintu ubundi cyitwa icyaha mu rwego mpuzamahanga, risimbuzwa kudeta kandi habwa umugisha. David icyo twavuga bivuze ngo RCC nawe kuba yakorerwa kudeta ni time nkuko nawe yayikoreye abandi. Ikintu navuga kuri iki kintu nuko wenda abantu banumve neza ikiganiro cyacu cyo kigamije kuba wowe wita umuntu umunyamakosa ariko nawe ejo ukaza ugakora ya makosa wundi yakora ukarenza nabi. Kandi rimwe na rimwe abantu barwana bavuga bati tuje gukosora amakosa tugiye kugira gutya, tuvuga urugero wenda nkashaka gufata akazi ka runaka numva ko hari ibyo ngiye guhindura ariko nyamara nkageraho nkabyica kurenza uwari. Kandi za revolution ziba zakozwe reka nta kibazo tatubijyane muri ubwo buryo, ziba zagoye abantu zatwaye amaraso y'abantu, bivuze ngo tuvuge nk'umuntu nk'iyo muri Tunisia bitaza kugenda neza kandi n'ubintu reka ziye zihaboneka. Wibuke ko ya Tunisia yatangijwe n'umuntu witwikaga akishyiraho essence akitwika n'umuntu wari umukarasi wo ku muhanda w'umuzunguzayi bita biteza ikintu bita imyigaragambyo amanuka igera za Misiri na za Libya. Ese koko tubaye nk'abibaza nk'icyo twigeze kuvuga mu kiganiro cy'intwari mu minsi ishize, uriya muntu w'umuzunguzayi witwikaga aramutse abaye nk'uzuka akagaruka i Tunis muri Tunisia akareba movement yaho uko imeze na environment uko imeze yakwishima avuga ati nitwikiye ukuri. Ese ikibazo yari afite cyarakemutse nicyo tuganishaho. Twari tukiri muri Misiri, ese Misiri yaratekanye kurusha uko Morsi yari kubigenza cyangwa barategeka kurusha Hosni Mubarak cyangwa abazungu abo twita abazungu bari bamuhaze baravuga ati Mubarak nagende. Mubarak yaramaze igihe kinini nawe harya nawe yari general yagize uruhare runini cyane mu ntambara zahuzaga Israel na Misiri bataragirana imishyikirano yo guhosha intambara. Arumva ko n'umwe muntu kuba atari yaranavuyeho byonyine mu ntambara ya Israel nabyo byagaragaza ko yari umwe mu baperezida ashobora kuba bari babanye neza n'abira bihugu byo hanze. Urebye n'amasezerano yagiye ashyirwaho yaba amasezerano atandukanye yo guhosha intambara hagati ya Israel na Misiri, harimo nuko Israel yasubije Misiri agace k'ubutayu bwa Sinai yari yarigaruriye, byose Mubarak yabigizemo uruhare. Kandi abantu bamenye ko Misiri ni imwe mu bihugu bya mbere bikomeye muri Afrika mu buryo na civilisation yaho ni ya kera kuko ibintu byinshi twiga dusoma tugira gute nibo ibintu by'inyandiko byabo kukuvura byose bafite barakomeye ku gisirikare barakomeye. Misiri bari strong cyane. Twagera no tugeze nko muri Libya n'ubundi tujye muri Libya. David Libya Gaddafi yarabaye imyaka myinshi cyane, abaturage bo muri Libya bari bayeho neza, abaturage bo muri Libya barafashwaga babonaga amazi kugira ngo ni igihugu kiri mu butayu. Ni nacyo gihugu cya mbere muri Afrika gifite abantu bize burya kurusha ibindi barize barenga urugero. Abaturage bariga kuko leta yarakwishyuriraga, ruvuga ngo leta yafashaga umuturage mu buryo bushoboka. Kandi David ngira ngo umuturage niyo kintu akeneye. Umuturage ntakeneye kuza kumubwira ngo umuyobozi mwiza gusa, ahubwo akeneye ko umuha n'ibintu by'ibanze, abona ibyo kurya, abona aho kuba, yige atagowe. Ariko niba umuntu yiga agowe, kurya ari ikibazo, amazi ntayo, aho kuba ntaho David still babikira ikibazo gikomeye cyane. None rero ukavuga abaturage rero baje kurengwa David, nduzika ari ukurengwa. Ngiye wenda niko nabivuga sinzi cyangwa niba ari revolution ya nyayo, wenda nibo babizi mu mitima bagiye munyigaragambira ngo uyu munsi none bashobora kuba bafite ibyo bibaza. Twari gukenera vox pop y'umunyaribia ariko ntago bitworoheye, ntibyoroshye David. Ubona ko no kugerayo bwabyo ni ikibazo. Gaddafi bamukuyeho rero baraza abanyaburayi barabashutse cyangwa se babonye iyo nkundura muri nabo bakwishuka. Nibyo nakubwira, babonye iyo nkundura yo muri mu bihugu by'Abarabu yari imaze kuba ihereye Tunisia imanutse muri Misiri, nabo baramanuka bati tugomba gukora Gaddafi umaze imyaka myinshi. David ngira ngo inkundura yabaye hazamo n'imirwano y'isasu n'imbunda byose. Ngira ngo ahandi muri biriya bihugu bindi byo byari intambara z'abaturage. Abaturage bajyaga mu mihanda akarero bigaragambya, wenda igisirikare kikaza gusha ko abaturage bakageraho barusha imbaraga igisirikare kigahita gifata. Maze rero inkoni yakubise Gaddafi igira gutya, abamusimbuye bayibika mu kirambi. Noneho twavugaga OTAN cyangwa NATO ko yagize uruhare mu kurasa kuri Tripoli, ariko se ukuboko n'ubundi kwa NATO mu buryo cyangwa ubundi kwarahagaze kuri Libya. Ahubwo ikibazo cya mbere cyabaye muri Libya ngira ngo ifite hariho difference n'ibindi bihugu, aho Libya yo abaturage bakoze kuko imyigaragambyo Gaddafi baza no kurangiza bamwishe avaho, ariko David abaturage basubiye byagira irudubi kurenza uko bari bameze. Nyine icyo Libya aho umunyaribya kugeza bakuraho Gaddafi ntekereza ko abasinzira n'icyo David nyine ikintu umuntu yavuga nicyo turiho. Ikintu mavuga Libya yigiye ku isomo ry'ibyayibayeho ku buryo ubu ngubu yabivuga ati twateye imbere twarakataje turimo gusana ibyanjye cyane ko ngo bashaka kugira demokarasi nk'abandi bose nk'abanyaburayi. Abanyaburayi si bagira demokarasi yabo. Jamahiriya yari batwaye iki iyo bagumana Jamahiriya cyangwa se je ntacyo bitwaye iyo banegura Jamahiriya. Urumva Jamahiriya bwari uburyo bwa politike yari imitegekere ya ntoze ya Gaddafi. Jama banza biva ku bijambo ubujama nkuko usanga turize ibintu nyine bimeze nk'ubukomuniste n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubundi se abamukuyeho inkoni yamukubise
igakubitwa n'abanyamerika, agakubitwa n'abafaransa muri OTAN n'ibintu nk'ibyo ngibyo byose. N'ahandi ko OTAN yamaze gutaha Turukiya ikaza igatezamo, urumva Abarusiya bakazamo, Marshal Haftar nyine agafata kiriya gice cy'uburasirazuba bureba kuri Misiri, kandi bavuga ko n'Ubufaransa bushobora kuba bukirimo, urumva kugeza ubwo Misiri aho kugeza uyu munsi none sinzi ni umuryango mpuzamahanga nabonye uvuga ko Libya yabaye igeragerezwamo intwaro zikomeye. Ariko burya intwaro zose ntabwo ari intwaro z'intambara z'igisirikare, hari n'intwaro za politike na diplomasi abantu babipima imbaraga. Nyine urumva abantu bagiye nka Turukiya urabona iherutse kohereza ingabo mu gufasha igice cya Tripoli cyemewe n'amategeko bishya se wacanga kuko uzi ko Turukiya yigeze kuba empire ikomeye cyane iyo bitaga empire Ottoman. Erega ushobora gusanga banagerageza batirika twereza igisirikare kigwagarika Haftar tubereke ko tukire empire, tugifite imbaraga noneho, ariko bazigeragereze hehe, kandi bavuga yuko hari ikibazo Turukiya yari ifitanye n'ibirwa biri hariya mu ntuze sinibyibuka neza, biri hariya mu nyanja hari na peteroli nyinshi, ku buryo Turukiya yasaga n'ica umurongo uva kuri Turukiya ukaza ukagera muri Libya, ariko ugahita wahuranya kuri bya birwa baba bashwanira n'ibyo bihugu ndaza kukibuka neza byo mu Burayi, kugira ngo igende ihubaka ibirindiro by'ubukungu bwabyo no gucukura peteroli. Ukavuga uti rero OTAN yaragiye, ariko Russia igaruka iciye kwa Haftar. OTAN yaragiye, Turukiya iziciye mu gice cya Tripoli. Ni hari n'itegeko inteko ishinga amategeko ya Misiri iherutse gutora ryemerera Misiri mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mu buryo direct bwo kuba yakwentervena muri Libya. Buriya Misiri yicaho ngaho n'igisirikare cyayo ifite uburenganzira bwo kugenda igafata Libya. Yabuze kujya kuyifasha mbere Kadafa kiriyo. Barabakeba nabo bamurebaga nabi. Barabakeye, ariko n'ibyo tuvuga twahoze tuvuga Abanyafrika yanga gutabara, ariko ejo nawe ubwo yagukoreye n'urwo ruzamubaho. Bivuze ngo ushobora gusanga Hosni Mubarak yarakomye amashyi ko Kadafi arimo kumurwanya, atazi nawe urumurindira, nawe rumugeraho, nawe atazi urumurindira. Morosi nawe azaho, nawe arabyina atazi ko Marshal yarakiri general amuri hejuru. None se Meki tukibaza dukomeza n'ikiganiro, ibyo bintu bizaherera hehe? Kuba inkoni kubise mu cyeba kwirenza urugo bayibika mu kirambi, kuba udashobora kureba ngo uti muri Libya maybe Kadafi yakoze iyi mistake 1 2 3, urumva ukavuga uti wenda muri Libya bakoze mistake 1 2 3, noneho ngo nawe niba uri muri Gambia uyigireho, kuko utangazamakuru bajya ujya kureba kwa Yajame uburyo nawe yanze kurekura ubutegetsi bikarangira ahunze nabi. Ngaho tekereza buriya na Baro uriya wamusimbuye wazabona agiye nka Yahya Jammeh. None se ibyabaye kuri Yahya Jammeh none reka tubigarure muri context, tunagaruka gatoya dusubire muri Zimbabwe. Ngira ngo nta gihe kinini gishize Mugabe yavuyeho, ngira ngo yaranapfuye Nyakuba Mugabe yaje gupfa nyuma yo kuva ku butegetsi. Ariko David, iyo urebye usanga Mnangagwa ashobora kuzavaho nabi birenze uko Mugabe yavuye. Urebye amarira birirwa bavuga, ushobora no kuvuga uti nibura Mugabe yaranarekaga wa mugabo wamurwanyaga Kivangarayi yaje gupfa, ariko bivuga ko yaje gupfa mbere ya Mugabe. Hari abazavuga bati ariko uziko Emmerson Mnangagwa arutwa na Mugabe, ati nibura Mugabe yarekaga bakajya kuri podium bakajya impaka. Oya, ngira ngo Mugabe yaratarateguye ibisasu mu ruhame, ngira ngo Mnangagwa yarabisimbutse, ahubwo hafi n'abari no mu matora byari bimuhitanye da. Mnangagwa n'umunyamahane ugiye kureba wasanga wa mugani na kuriya kuntu Mugabe yajyaga anyuzamo akagemera nk'umuntu woroshya ibintu, we ushobora gusanga nta no kubyoroshya kandi ubu nuko tutari muri biriya bihugu indani, ushobora no gusanga niba ari n'akazu ukwikubira n'iki byubatswe na Mugabe. Reka tunarebe ese ugire ngo bari muri Mnangagwa bakamiwe na Mugabe. Oya, reka nk'ubu urugero kuki nyine niyo twabaga bya ya nkoni itarenzwe urugo ikabikwa mu kirambi. Niba muri Afurika hakunze kuvugwamo ruswa, icyene wabo, cyangwa se ihonyora ry'uburenganzira bwa kiremwamuntu, aho umuntu arwanya ubutegetsi avuga ko, cyangwa se umuntu ushaka kujya kubuteza bako we azarwanya iki n'iki, ariko wajya ugasanga niba avuga akazu n'akazu kari kariho mu bundi buryo, wenda k'agatsiko runaka, ariko nawe aragarutse ashyizeho akandi gatsiko kandi, kuko azazana inshuti ze, azana imiryango ye, azana bene wabo, azana abo mu ishyaka rye cyangwa azana abahehe, hatakingiye ku bushobozi bw'abantu no ku mibereho yabo. Nugira ngo tuba twahimbiye kuri ibyo bihugu n'ibihugu byacu ntabwo twabyegereye bidukikije. Nubwo wazana ahangaha mu Rwanda Meki urareba ugasanga wenda ni meya ayobora akarere kamwe runaka, njyanama iramweguje kubera impamvu iyi niyi, imweguje kubera imikorere mibi none na ruswa. Baranayivuze bati ni iyo ruswa, ni imishinga yasubiye inyuma n'ubushobozi bukeya. Undi umusimbuye nawe araza aregwa icyo kintu, kukiregwa ahubwo araza uragira ngo yigiye ku birenge by'uwo meya wagiye nawe agisubiremo.
usanga akarere ari nk'uturere uribuka nka za Rubavu twagiye twumva minsi itambutse ugasanga nka meya umwaraje batari mu bintu azize ABCD azize imiyoborere mibi n'imikorere mibi cyangwa se harimo n'isoko atujuje ryari ry'abaturage iryo soko kugira ngo ryavuye ku bwa meya Bahame rigira kwa sinamenye n'ubu iryo soko riracyazurungana oya ubu ngubu noneho wumva uwagikemuye neza icyo yakoze ariko nabwo yararigurishije ngaho nyumvira aho iriya soko ngo ririmo umuntu ufite ikibazo cy'imitekerereze ni ukuvuga abandi nibura bari barifite nk'isoko ry'akarere noneho waje kugira ngo agikemure avuga ati iri soko niba rishyinguyemo umuntu ntazi uwo ari we reka noneho genda itange mu bikorera imve mu maboko ntazaribazwa umva ko ikibazo cyakemutse ariko niwe nawe yaravuze ati aho kugira ngo nzarye kuko niba rimaze kugerekwa ku bantu babiri nka batatu wowe urumva wowe wakora iki David ni ukwibaza rero ubundi isomo uba warakuye kuri meya urumva kuri gavana urumva kuri minisitiri wagusimbuye isomo waramukuyeho nirihe ku buryo yankoni yamukubise igaruka kudinga David ngira ngo wenda ikibazo cya gihari abanza inaniza abantu wenda muri Afrika ni hamwe na hamwe ari structures zimijyanye n'imiyoborere cyangwa se system baba bakoreramo kuko abantu benshi baza aje ayoborera muri system ubwe hari ibyo adashobora guhindura wenda akaba yabura ubwinyegamburiro bo kuba koko yankoni niba yamikorere mibi twigeze kuvuga mu kiganiro cyashize tuvuga ku bameya uburyo bameya b'uturere bashobora kuba bananizwa n'icyo bita joke urwo rwego rukomeye cyane mu karere twibaza uburyo meya ashobora gukurwaho agasigara visi meya agasigaraho gitifu kandi ari bose bari timwe barakora ariko buriya mu itangazamakuru nuko dutangaza amakuru dukurikije angle cyangwa imfuruka twafashe yo gutangariza amakuru buriya ubutaha nanone dushobora kuzakora iniverisi ivuga ngo umuntu ahabwa prerogative akarahira ku nshingano zirahirirwa agasinya ku nshingano zisinyirwa amakontra akaza kwitwaza ngo byananiye gukemura ibintu kubera joke kubera iki buriya nabo hari igihe tuzabagarukaho ariko David urumva rega bakunda kuvuga mu Kinyarwanda ngo utabusya bwitumira ariko mekirika nkubwira uzi icyo babashatse kuvuga David komeza ubanza icyo nakubwiraga ya internal crisis ibiri mu kigo runaka cyangwa muri timu runaka ubwayo niba wowe uri meya mushyashya ugiye muri timu imaze imyaka 5 iri kuri uwo mwanya idahindurwa kandi bameya bahinduka wibaza ko uzatera ikirenge cyawe mu kiyi ariko burya ahantu bibera byiza wenda turi cyane ko twaje tuvuga ku baperezida kuri baperezida bo kenshi bo niho bashyiraho aho bagomba gukorana aho bashyiraho kabineti abakuru ba guverinoma ndetse yagombye guhindura muri make kompletoma icyari kigamijwe bo bashobora ahanini ubona ko uburyo bahisemo abo bazakorana nibyo bishobora kugaragaza strong leadership none se reka nkubwire meki nta cyugo turakomeza tugende tugaruka ku ngero zitandukanye twe no kujya kure twizimba tujye muri iyo ureba nk'intambara itangazamakuru zihanganye naryo ukareba nk'ubu tuvuge nk'imitwe ya politike iyoboye bimwe mu bihugu bya Afurika yo hagati no mu biyaga bigari usanga ari imitwe ya politike yagiyeho imwe n'imwe inyuze mu buryo bw'inyeshyamba ikaza gufata igihugu ugiye muri Kongo usanga uwo murongo uhari ukaza mu Rwanda ugasanga umurongo uhari Burundi na Uganda ukibaza uti rero tuvuge nko kwitangazamakuru iyo urebye ukuntu iyo abantu bari mu nyeshyamba baba ari inshuti y'itangazamakuru ndetse bagushakisha kugira ngo nyine urumva abantu bari mu ishyamba baba bakeneye ko batangariza amakuru ukareba intambara wagiye Burundi wajya he hose itangazamakuru bari rifite uhita wibaza uti ya nkoni urumva n'ubundi wenda inkoni ntabwo tubereye mu gukubita turebe no mu bwiza bw'inkoni uburyo nkoni tuvuga niyo ni katubare kari situation abantu bakoreramo kandi ni situation ishobora kuba guhandoringwa ishobora guhindurwa uko igahinduka n'ibigurega none se muri SNDD y'u Burundi FDD kari hafi yacu datinya kuhavuga naho yari ikwiye kuzitwika amaradiyo n'ukuntu yakeneye amaradiyo mu gihe cy'intuza cy'inyeshyamba ubu abarundi bakwiye kuba bari muri zistarago zo kurwana na media aho ko SNDD yakwiye kuba gakiza n'urumuri David ikibazo kirimo muri Afrika ikibazo kiri ahantu hanini ikibazo kiri muri Afrika hanini uyu urebye David usanga harimo ikintu cya munyangire no kutiga munyangire kutiga gusoma situation wa mbere nuvuga ngo David ubundi ikintu kibaho cya mbere njya wenda reka tutanga urugero mu makorari ngira ngo ayo makorari abizi aho usanga umuyobozi ashobora kuyobora korari yavaho wa wundi umusimbuye akaza ashaka gusenya ibyo wa wundi yubatse ariko
kandi noneho akaza ashaka kubisenya nta plan afite y'igihe kizaza avuga ati jewe nije kwicara hano imyaka 2 mu myaka 2 ndaba nkoze bino kandi ati siga nteguriye n'undi uzakora mu myaka. David yahura ubona ibihugu by'Uburayi mu baba muri system ziri strong aho umuyobozi aba perezida undi musimbuye hanini nawe azakomereza kuri wa wundi wenda akazana impinduka ze zishingiye ku miterere wa wundi karakteri cyangwa se kuba David uzare akenshi kuba umurida ku umuyobozi ushobora kuba umuyobozi mwiza warabyize ufite n'ubwenge ariko bya bintu bikiyongeraho uburyo imiterere yawe ariko se imiterere yawe ubwayo tuvuga niba usabana niba uri sympathique niba uri umuntu ukunda kunga abantu niba uri umuntu ukunda gufasha abantu urumva iyo ugiye ku buyobozi akenshi uzanaho ya miterere yawe na ya marangamutima yawe ahanini byongera no kuri system ugiye gukoreramo bikaba included none ukaba wabasha gukora no gutanga umusaruro. Erega iki kiganiro twakoze impamvu twashatse no kukenkiriwamo ibindi bice bitandukanye kuba ari kugira ngo mu burere mboneragihugu n'uburere mboneramugabane tuvuga hatagira icyo ngo twahirikiye agapira kuri politike twahirikiye agapira ku kiniki byose uraza ukareba no muri za football urumva ukaba wareba ibyo umuntu wayoboraga Ferwafa wenda n'uwo De Gaulle cyangwa ninde urasanga wamusimbuye uyu munsi none still tucyumva ibibazo biri muri Ferwafa kuki wasimbuye tuvuga urugero duhere wenda yakemuye iki ABCD wasimbuye wenda General Siza Kaizari kuki ataje ashaka akosora amakosa yasiza wenda strong system no gukosora amakosa ya wa wundi yakoze. Reka dutange fact ntago tugira ibihuha iri ya hotel yananiye maybe De Gaulle ikananira XY ya Ferwafa n'ubu ngubu nta gishahuro cyari cyayijya ntago tuvuga ari burabura n'iki kibazo kiba gihari sibyo ugiye no kureba Amavubi afite uyu munsi uraza usange nta kintu uriho uyu munsi yigiye kutambutse urasanga noneho David ikibazo kirimo nyine ahubwiye nicyo nabwiye nanone mu ikintu cya munyangire mu masysteme cyangwa se mu bigo cyangwa mu mikorere y'abantu ntabwo gifasha gukosora ikosa ngo tubone innovations agashya abakenewe system iri strong kandi noneho ihera n'abantu bari strong ariko abantu nibo bitagareza mu foro strong men urumva system kwa strong ni kimwe ariko system nayo ikeneye kwinjiza aba bantu mu buryo runaka bushobora kubafasha. David tuvuga urugero niba ubaye meya ngiye gutanga urugero kuri meya urayitu nashaka minister wore wese urumva meya urakenera team mukorana ku rwego rwa meya rw'akarere rugufasha gukora bya bintu team ibasha kumva umurongo wa system kumva filozofi yawe uburyo wifuza ko abaturage n'ibyo wararahiriye uraza gukenera ba gitifu imirenge bari bugufashe kuzuza za nshingano. Noneho David iyo urebye cyane cyane ushaka kuborohereza ntacyo bansusoza uburyo ndi gushaka kwisobanuriramo urashaka gusa nk'ubarengera nk'aho ari byo bintu biri inevitable donc tugomba kubyemera gutyo. Ikintu gishaka kuvuga nyine nkuko intego y'iki kiganiro ivuga no kuvuga ngo kuki uwirukana umuntu ashobora kwirukanwa mu makosa amwe wa undi umusimbiye nawe akayongera akayirukanwa ari yaba perezida yaba umutwe wa politike yaba umuntu kugiti yaba muri business aha ariho hose ukibaza kuki abantu nyafrika abantu muri rusange tutiga kumenya niba uyu munsi umuntu aguye mu iki kintu ugezakirwamo gute ngo twigire ku makosa dukora ibyiza dufata urugero warugeze kuri bamenye uvuga ko nabwiye nabamenye meya yaraje yirukanwa kubera imiyoborere mibi ariko se wowe ugiye kumusimbura wabashije kumenya nibura wa wundi kubera iki yagize imiyoborere mibi icyo kintu ugomba ukora investigation ukamenya icyo ari cyo isi kugira ngo iyo miyoborere mibi igaragare byahereye kuri we ni behavior ni imiterere yiwe n'uburyo akoramo n'ukudakora neza nabo bakorana n'iki yabuze sasa rero meki nubundi sinzi niba uyoboye ikiganiro urimo gushaka kujya kuri shite y'ikiganiro kugisoza vuba ntabwo nshaka kugisoza kuko hari ibyo tutaravuga dore impamvu rero aho ngaho mpite mpavuga wenda hatagaruka tuhagenderera iki kimwe ibyo bintu urimo kubigaragaza nka context ya polemique ihari ya systeme ishobora kugora x cyangwa y hirya no hino mu Banyafrika. David kintu nibaza kintu dushaka no kwibaza muri kiganiro ese kuko ni kwa Nyafrika duteye kuba tubaho tudashobora kubaho mu buryo butari mibazo tuvuga urugero kugira ngo twatanze ingero twagiye mu mahanga tujya kureba muri Misiri tureba muri Libya tureba muri Tunisia twibaza se ntabwo turagera muri za Mali urumva cyangwa tujye muri aho ubona uriya mu generale wapfuye Mamadou urumva ni Amadou Tumaniture yigeze kuba intangarugero asa nk'utunganyije Mali gatoya ariko baramanika neza bamukuraho urumva ubu Mali
uvuye Bamako ukajya Kidali bisaba uburenganzira bw'inyeshyamba igisirikare ni byose kandi cyari igihugu kimwe zagaho hariya hose ukavuga uti rero niba Tumaniturera hashize imyaka 20 aneguwe iki ngiki nta nakiriho sibyo ubundi se abamusimbuye kugeza uyu munsi ba Kabore no muri Burkina Faso niba ntibeshye ndetse na Burkina Faso tuyigemo aka kanya ukareba ukuntu Sankara yishwe urumva Sankara yarishwe Compaoré arayobora ese Compaoré we koko yaje ayobora mu murongo wa Sankara ntacyo nareka umurongo wa Sankara none umurongo wa Compaoré wabaye uwuhe ku buryo inkoni reka twemere ko Sankara yakubise inkoni afite icyazira ese Compaoré yahinduye Burkina Faso nziza kurusha uko Sankara yifuzaga kugeza ubwo hanyuma uyoke ko na Kabore gira ngo nawe yahatswe gukurwaho mu minsi inshuro nyinshi none se oya na Blaise Compaoré wo nguvu uvuga yari yigize igihangange akuraho Sankara ubu nawe ari marangara yaho ubwene muri Côte d'Ivoire birasa no bavuga ko nundi yasanzwe ari umunya Côte d'Ivoire bafite ukuntu babana kuriya bafite ukuntu babana biriya bihugu na amateka twigeze no kuvuga tuzanagarukaho ni imibanire iteye gutyo utamenye ukuntu imeze kuko nawe yafashije bariya bagiye musoro kurwana ngo babagiye uburenganzira bwabo barabimwitura ibintu nk'ibyo ngibyo genda ujye kuyaha Jame ugeze kumuvugaho Yahya Jammeh yakoze amatora anemera ko atsinzwe televiziyo zimuha amashyi hashize iminsi 2 niba atarumwe nibeshye atereka reka wanza naye nibeshye noneho Sedia biramukimbiza imukimbije aba mu buhungiro ubu ngubu yarahungiye ngira ngo minsi yashize baba ko imitungo ishobora kubigiye gufatirwa sinzi ibyaha bamushinjaga byo kunyereza umutungo wa leta no kwibikaho ubutunzi bukomeye urumva uwo ngo nawe ari mu mazi abira bishobora kuzarangira ageze David ikintu je nibaza musimbuye ubu ngubu yahinduye Gambia Paradiso icyo nicyo abanyafrika nicyo turimo kwibaza n'ikiganiro kinashimye icyo kintu ushaka kukibaza ese koko ngiye guharanira kuyobora igihugu ngiye guharanira gusimbura umuntu ku budeje runaka ngiye guharanira gusimbura umuntu kuyobora wenda ikinyamakuru cyangwa kuyobora akarere runaka ese koko ngewe ngiyeho idini ibintu byo muri ADPR twavugaga inkundura zihora ziba ugasanga umuntu wo muri ADPR yareguye baramweguje inkoni imukubise niyikubise yongera mukubise wa wundi kwese nabangaba bariho n'urugero ntabwo tubifurije gukubitwa inkoni niki nawe wabandaza nabo kazakubitwa indi nkuko twari turi muri Burkina Faso tuvuga ngo ukuriya kuntu Blaise Compaoré bamukimbije mu nteko ishinga abaturage bagira buri uzabona n'undi bandi basubiye mu myaka nk'icumi iri imbere birukana Kabore kwese tuzahora muri ibyo ngibyo Afrika kugeza uyu munsi yabuze twabuze iki abanyafrika kuki usanga ikosa rimwe ry'umuntu runaka aho yaba ari hose waba uri umuyobozi uri umukuru w'igihugu aho yaba ari umuyobozi runaka muri domaine runaka usanga uwo yasimbuye ibyakubise wa wundi yasimbuye ari byo bikubise n'undi ugiyeho ibyo rero bitujyana mu kuvuga ngo cyokora hari ikintu nigeze kuvuga mu kanya ngiye gusa nk'ujya kuri ya position wari uriho nakibagere ko nkigarukeho Afrika nubwo tari ku musozo w'ikiganiro tugikomezamo gakeya no kukwereka ngo Meki wabyanga wabyemera hakenewe strong men ushaka kubivuga Afrika ikeneye strong men ariko as mayors urumva as mayor ikeneye strong men as nk'umuntu ushinzwe wenda imisoro n'amahoro ahantu bishatse uzi definition y'abantu ba strong men giwe abo ntekereza ko bakabari bitwa strong men cyangwa strong women byose birashoboka Meki nk'uko uzi urugamba rubaho umuntu agasezera ku bana yarababyaye umugore barasezeranye barambikanye impeta Afrika ikeneye revolution y'abantu bamera nk'abishyizeho ibisasu urumva bakaziba icyuho buriya nibo Central Africa ikeneye nibo bameya bakeneye meyo ugenda akareba gutyo umuntu akareba ariko se David kwibagirwa reka David wenda nuko twavuze ku kintu cyo kwibaza kubera iki wenda haba intugunda zo gusimburanya abayobozi kubera ko cyaba inkunda zo gusimburanya wenda abakuru b'ibihugu ariko wareba ugasanga abantu nabaje kubasimbura nabo bakuyeho mu ubwo buryo icyo nicyo wenda twibazaga ariko David nkibaza yewe ngiye nkibona mu kintu cy'imiterere y'abanyafrika Meki kumva ko yewe David urugero hari ushaka gukuraho umuntu ubwira ko hari icyo ugiye kumurusha ukumva ko we hari icyo uzi sibyo nyamara ntacyo urusha uwo muntu cyangwa se mu by'ukuri David hakabaho uburyo bwo kutiga ngo turebe ese kuki abanyaburayi uyu munsi none bafite systeme ziba zikomeye ugiye kureba ukareba mu buryo bwa leadership mu nzego zo hasi zitandukanye mu bameya mu bayobora imijyi mu bayobora uturere mu bayobora mu baminisitiri kuki niyo bari abantu b'abanyaburayi iyo ubwe abona ko inshingano zimunaniye aravuga ati jewe
kugira ngo nko muri covid wabonye abantu benshi beguye ba minisitiri w'ubuzima ba minisitiri bagiye bagaragara iyo ndatambe nk'agapfukamunwa gahita yegura n'ubundi kuki iyo kuki yawe niyo ndimo gushaka gusobanura wenda cyangwa uramfasha kuyisobanura kuko mbyumva nanjye ni ukuvuga ngo bariya ba strong men narimo kuvuga nari kuri definition yabo n'ubundi ndi bukwereke strong men bubaka strong system reka tuvuge mu kinyarwanda nta kibazo uranyujuje kuko system na strong men bakorera muri reka nkubwize ukuri kubwiza ukuri uburyo kutavangiye tubikoresha n'ikinyarwanda abatu strong people uherukiyeho urumva ariko wananyunganiraga abaturage bo bari strong abaturage n'abana beza abaturage bemera kwambara imihanda urumva bakagenda bakajya mu nteko ishinga amategeko kwirukana compawure abaturage bo mu Rwanda bemeraga 92 urumva kwiyambika imyenda y'abakombozi bakajya gukina ku murindi abaturage Habyarimana akagira gutya na Bucyana n'iki byose na Esederi bakagira gutya abaturage bakavuga bati no natwe turahorera Bucyana natwe kuri Gatabazi wacu n'urugero genda kubwira ibintu nabashije kubona n'amaso yanjye abaturage bari strong ho aho tuhaca karongo tubashyire an evidence baba bagaragaje ko ari strong kwa Ben yari muri Tunisia baba bagaragaje ko ari strong muri Libya ntacyo bitwaye baba bagaragaje ko ari strong ahubwo turi burebe nyuma niki kimanipira gipfusha ubusa imbaraga z'abaturage ku buryo basubiza muri revolution bakoze bayimeneye amaraso ugashaka kongera kuyibagaruramo kandi baritanze bagatanga abana babo bagatanga ibintu byose bishoboka kugira ngo ibintu byose bigende neza ukaza kubikandagira no kubasubiza mu bintu batifuza kugarukamo so strong men rero nashaka definition ya strong men strong men uwo ari we wese urumva ushobora kuba strong men uri meya urumva kuko meki dufata urugero kuri meya twavuze buriya meya yasinya contrat yo kuba meya mu bintu asinyira inshingano ze ziratrashije ABCD noneho rero strong kandi nazazindi z'abamwungirije bamuvangira nazo zirahari zigira naho zigarukira ikintu rero gikenewe David agiye ikintu mbona reka maze ngisoze icyo ngicyo nta kibazo nawe uragira ikintu gikenewe harazamo component ikurikira harazamo component yo guhara ubuzima for the people urumva David nacyo sinyibonamo nk'ikintu kuko hari ibihugu byinshi twabonye cyangwa binagaragara muri Afrika birimo abantu bagiye bahara ubuzima ariko wari ugasanga icyo barwaniraga icyo baharaniraga uyu munsi none cyangwa se mu bihe banyuze mu bihe byashize sicyo babonye ugasanga tuvuga urugero rumwe kuko nabantu bagiye bihara amagara erega kwihara amagara gasugupfa twatanze urugero kuri Sankara yaharaniye kukwishyura ukizana kwa Burkina Faso ntuza Compaoré aramwirenza mu kumwirenza Compaoré reba uko yavuyeho tujye kuri Jango ya Jame nawe ubwe yakoze kudeta ajya ku buyobozi ajyaho yakoze kudeta ariko reba uko yakuweho kubera iki kubera ko yashingwaga kugira imikorere mu buyobozi kwigwizaho imbaraga ku ry'ubutunzi bw'igihugu tugende mu bindi bihugu Libya reka tujye muri Libya nubo Gaddafi twabanze kuvuga ko yafashije Libya afasha abaturage Gaddafi nawe wibuke ko yakoze kudeta Gaddafi yakoze kudeta ajyaho avaho nawe yirukanwe n'abaturage banamwisha uyu munsi Gaddafi avuyeho still uyu munsi none intureka intugunda ziracyariho twagiye muri Misiri Hosni Mubarak avaho kubera abaturage muri iriya nkundura yo mu bihugu by'Abarabu asimburwa na Morsi avaho ajya no bamukura bamujyana muri gereza akorewe kudeta uyu munsi wa none hariho RCC David tukibaza ikibazo ni ikibazo cy'imijyo icyo nibaza ni ikibazo cy'umuco imiterere imyumvire y'Abanyafrika kuki ari nacyo ugeze ubanza dutangira ikiganiro ugeze kuvuga ku bukoroni kuba abantu bashobora kuba bakoronijwe mu bundi buryo bibwira ko bigenze hano rero ariho none nibaza ese koko mu miterere y'Abanyafrika no mu mikorere y'Abanyafrika niko bateye barifuza guhora mu kavuyo k'imiyoborere ko kumva ko noneho no kudashaka gukemura ibibazo tuvuga urugero wirukanye umuntu umubwira ngo ararya ruswa wowe uraje urayirya wirukanye umuntu umubwira ngo afite icyene waba afite agatsiko n'ibiki wowe uraje nawe uremya kandi mu buryo n'ubundi umuntu umwe yirukanwa avuga ko yari imihanda nko kubivuze nawe uraje ugwije igifu nawe uraje wowe ntugiye mu mihanda ahubwo isoko ryo bakiwe abaturage urariye
uraje uvuga ko abaturage uko ajyana umuntu kuryuzuza urihaye private sector, private sector. Uraje uti noneho abaturage babuze ntabwo babona serivisi, sibyo? Uraje uti umuntu yanize itangazamakuru noneho nawe ugiye ku butegetsi ntabwo ntirikivuga. David, ni ikibazo kihe kiri muri Afurika? Jewe icyo navugaga nyine ni ikintu cyo narimo gusubiza, wenda hari nshobora kuba kugisubiza mu buryo budahwitse bukagora umuntu kubwumva. Reka nawe gucikana arange, reka nguhe nk'urugero ruri tipike, ndumva ntabwo mba nkubaganye. Imwe mu mpamvu ni nyinshi, ndavuga imwe muri nyinshi, inyinshi nazo sinzivugaho, ishobora gutuma wenda dufata urugero nko mu Rwanda, abantu bashobora kuvuga ati hari impinduka zabaye mu Rwanda muri 2027 kandi zifatika, bimwe abantu bavuga ngo baza kwigira ku Rwanda kugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo. Ngiye kubwira wenda impamvu abantu batajya batekerezaho cyane, ariko twagumye no kugarukaho. Bavuga ko igihugu cy'u Rwanda muri no Afrika aricyo gihugu gishobora kuba gifite aba officier general baba ku murongo ujyanye n'icyerekezo cy'igihugu. Famiye z'abagenerali ku isi ni famiye zikunze gutinywa cyane, no mu Burayi na Amerika nayo baba bakubwira nabo ba Morusi ba RCC n'abagenerali barabagenerali. Urumva bishatse kuvuga iki rero? Nshatse kuvuga ko nagarutse kuri ryaje amahero mu kanya ngo strong men, abantu bafite imbaraga. Buriya ibi bihugu ntukabona bameya nkuko twabivugaga bananirwa kuyobora uturere ngo ugende n'iki meki, hari abantu uri behind the scene. Urumva bashobora kukuvangira kuri game yari yose wagerageza gupanga, barimo abagenerali, abacuruzi bakomeye babakire, abashora mari. Ariko ikintu ushaka kubwira meki winca muje muri cyo ngicyo, reka ngisoze nawe uravuga, sibyo? Bivuze ngo strong men rero, ndibuka muzehe Pike agabanya amasambu mu Mutara, cyo kintu umuntu ngisubiramo. Amasambu y'abategetsi n'abayobozi bari barayigaruriye aho ku mpunzi ziturutse muri Tanzania. Icyo jambo ntabwo riva mu mutwe. Yaravuze ngo ikiganza cye kiriho umuriro. Urumva ngo uzakoraho azashya. Kiri kuri YouTube na hose, ntabwo ndimo guhimbira umukuru w'igihugu. Dukeneye abantu muri Afurika, yaba gitifu kuri bya bikonyozi bakorana cyangwa bihari, bashobora no kuba badakorana biri nko muri societe civile n'abandi bigenga bavuga ari kijyana. Dukeneye gitifu, dukeneye meya ubwira abantu iki kiganza ku bintu nasinyiye niki nemera ntashidikanya nukoraho uzashya. Noneho muri ya example natangaga mu Rwanda, ahantu umuturage ashobora kuvuga ati ro generali runaka yantwariye isambu, twarabibonye mu biganiro umukuru w'igihugu akunda kugenda akora mu baturage, bakavuga ati yari umuntu ukomeye cyane, yari governor iki niki adutwarira isambu, ese inka ze zaratwoneye. Ntabwo ibyo bintu bisamba, hari byabaye nk'umuco, aho umuntu generali atavugwa, aho colonel atavugwa, aho umuntu w'igihangange w'umucuruzi ufite inganda nyinshi utanga imisoro myinshi adashobora kuvuga. Ariko ibyo ngibyo nko mu Rwanda par exemple mu buryo uri positive ntabwo bishoboka. Uwo uri wese bigaragaza ko itegeko riragufata riragukurikirana, kandi bafite umuntu strong man bubaha kandi batinya. Ibyo tugomba kubivuga. David, ariko David, igihugu kitaragira abantu bitanga, ariko David wibuke ko niba ngombwa abana bizira. Wibuke ko kuba strong kumushobora kugira system nta kibazo. Strong man kugira strong man, ariko imiterere yanyu bwanyu y'abayoborwa ubwayo abaturage bateye neza, nicyo nakubwiye. Ntabwo ndi batinde abaturage bateye neza, ahubwo kuki mu turere, kuki mu ntara, kuki muri serivisi runaka still usangamo abo bantu bameze gutyo. Impamvu bameze batyo ni nacyo wavuze ngo yarengejwe mu keba bo nabo usanga bibitswe mu karere. Urakoze. Ari dukunze kuvuga ngo tufata urugero nko mu karere k'ibiyaga bigari, dukunda kuvuga ngo musazi. Voilà, very good question. Dore impamvu rero, dore impamvu yo kuki yawe noneho tunayivireho rimwe. Impamvu turabira mu buryo bubiri. Impamvu ndavuga ku ya mbere n'iya kabiri ndayivugaho kandi zihabanye. Ushobora gusanga tuvuga tuti mu Rwanda par exemple hari amategeko, umuntu ore wese yaba umukire tycoon zaba bakomeye, mu generali iki atinya kubaka avuga atari yankozeho nashya. Impamvu ikunze kuba muri ibyo bihugu, izo systeme n'amategeko n'iki zishobora kuba zitari zajya ku rwego rwo kubakwa gutyo ngo zibone umuntu uzubaka wa strong man. Urumva ku buryo ndibuka hari umuturage umwe, hari umuntu nigeze kubera mu nzu landlord wanjye, yambwiye ikintu ntazibagirwa, ntago ari igihuha rwose, nahari ndahazi nimero ze ndayifite akakanya. Uwo muntu ngo yagiye Dar es Salaam kurangura, agiye kurangura ibicuruzwa yari afite, abatanzania barabimunyanganya bamuha bikeya, ararira atakamba, abantu bose banga kumufasha, bikubitana nuko muzehe Pike yakoye uruzinduko he muri Tanzania, arahari na nimero ze ndazifite. Noneho ngo abwira aba bacuruzi ngo ngize amahirwe, ngo numvise yuko ngo muzehe Pike ngo yasuye u Rwanda, ngo kandi ngo yaduhaye nimero ze mu Rwanda, ngo ngiye kumuhamagara mu bamwe ibicuruzwa byanjye. Uyu mukecuru ntabwo yambeshye, barabimuzaniye bose arabibona yitwaje izina rya muzehe Pike kandi nta nimero zagira. Yarambwiye ati twebwe ducuruza brand ya muzehe Pike, urumva ikadufasha no muri business zacu. Ako nakantu gato nshatse kukwereka, bishatse kuvuga iki rero nyine urabihuza gute? Ndabihuza, reka ndabihuza gute no kuba that is A, reka njye no kuri B.
ikintu gikenewe rero hari biravugwa ko bishoboka ko ba strong men abantu bakenewe hari igihe ajyaho za mbaraga afite jewe niba tuvuge iki giti kera imbuto z'amacunga strong man ni cya giti ndimo kuvuga ugasanga abantu ku nyungu zabo bwite baritwaza yuko babujijwe gukora akazi ariko bananiwe gusoroma za mbuto za strong man urumva ngo nabo bazifashishe bishatse kuvuga iki buriya tuvuga ba meya nakubwiye ngo tuzahindura version nabo tubavuga ko naba ari abanebwe bamwe na bamwe sibyo meya ahagarariye perezida wa repubulika mu karere perezida wa repubulika ari strong sibyo pourquoi meya we adashobora kuba strong akitanga akabwira abantu ko gutoki kwe nako kugize gute urumva kuriho umuriro kandi ko uwo muri jo kuzagukoraho mu gihe cyo atanyuranyije n'amategeko nawe azashya ubwiwe n'iki se ko bamwe twavuze ngo babiri basigaye bateguye n'abandi bateguye kenshi n'abagenda bagira amasagisesi ubwiwe n'iki ko batabakoreshejwe kuboko icyo bita se kwigererayo ni iki umuntu uvuga ati uriya muntu baduhaye umuyobozi yigererayo atansiyo azahashobora undi akagenda akiyumva ko atigererayo kandi yahawe ubushobozi ku buryo umuntu wese umukanga ngo uramukangura muri joke ngo uramukangura inde akanirwa gufata ibyemezo agenda no gukora auto censorship self censorship urumva nta n'uwamubujije nakora akazi ke system irahari rubatse strong man arahari strong system irahari noneho David rega ushobora gusanga umuntu aryoherwa n'ahagiye urumva akazatsindwa n'ibindi bya bintu byose akitwaza ko yatsinzwe n'ibigeragezo urumva yananiwe gukoresha imbaraga yahawe aba strong men uvuga nabo ba na strong system uvuga ntibashobora kugira fonctionnement hatari aho bazikorera niba uyu munsi wa none uhatandukanye icyo kintu cyo twavuze nyine ushiremo abakorana nabo bakorera mu muturage imiterere y'abanyafrika ubwayo njye ni nacyo ndi kwibaza iki kiganiro cyawe turagisoza twibaza yaba ari ikibazo gishobora kuba kibinzitizi mu buryo bw'impinduramatwara cyane cyane impinduramatwara ku butegetsi cyangwa se impinduramatwara mu buzima bwa buri munsi bushingiye muri business bushingiye ku buhinzi aho ushobora gusanga David abarida abayobozi bavugwaho kuvaho tuvuga urugero umuntu wa mbere wasimbuye yavuzweho kurya iby'abaturage nawe ugiye uvuzwe kurya iby'abaturage cyangwa se David uje ku buyobozi uvuga ko ugiye guhindura abaturage bakabona aho kuba abaturage bakabona ubuzima bw'ibanze ariko still nawe uzavaho basigare bakunenga ko ibyo ntabyo wabahaye mu byo bibaza byose ntemeramo rero ubundi umuturage wo muri Wagadugu wagiye agakora ku wundi bakazamuka ku nteko ishinga amategeko bagakora obreze compaure umuturage wo muri district ya Rusizi wagiye akabwira perezida wa Repubulika yagiye cyangwa ministre Shyaka yuko meya babangamiye meya akegura urumva umuturage uramushinja iki abaturage nta kibazo bafite ariko ugira ngo bizahora gutyo ku buryo abantu bakweguzwa ngira ngo nibyo nyine nta kibazo naguha urugero nyine umuturage umushinja naguha urugero mu Burayi reka ngo urugero mu Burayi bite ngo urugero wenda tuze ku bakuru b'ibihugu tuvate François Hollande ni umuperezida wanze kwiyamamaza manda ya kabiri aravuga ati jewe irahagije ngira ngo tugere no mu bihugu muri iki gihe cya COVID-19 igihugu urugero umuntu ubwe muri biriya bihugu umuntu ubwe yibonamo intege nkeya akavuga ati giye inshingano mwampaye uyu munsi sinzishoboye aho kugira ngo bamujudginge bamubone muzantege nkeya ati jewe ndeguye mvuyeho ubwo bivuze ko no mu turere uvuga uti byagakwiye ko abantu banegura hakiri kare hose everywhere oya ahubwo se dukwiye kugira n'abameya wenda banga akazi cyane hakiri kare atariteranye akavuga ati genda bizi bari abantu bikonyozi kuzakorana nabo biragoye iyi mirongo meya agendaho ndabona igoye kuyubahiriza abayizi atereka mbabwira niyo mpamvu muri David gukomeza kwigishiriza kugira uzasubireyo mbere yuko wemera inshingano cyangwa ujya mu nshingano hakeneye engagement banza nawe ubwawe utekereze ese koko urumva banza utekereze uvuga njyewe ugiye kujya muri izi nshingano bampaye nzakorera rubanda ese koko ibyo ngiye gusubirira amakosa yakoze nzayakosora icyo abaturage baharaniye cyatumaga basakuza ngiye gutanga igisubizo dufata urugero nko muri Libya uyu munsi wa none bakuyeho Gaddafi bibwira ko bagiye kubaho muri paradise irenze iyo bari barimo uyu munsi wa none nabo barataka inzara nk'abandi Libya yasubiye inyuma mu bijyanye n'ubukungu muri GDP kurenza uko yari imbere uyu munsi wa none za Misiri bari gufunga abanyamakuru nabonye warajezera bafunguye ejo barara ku mihanda impunzi ziri kujya muri Libya zigura n'ibibazo kugira ngo nyinshi zavuye zizanwa mu Rwanda nuvuga ngo Libya ni igihugu cyabayisibaniro iyo Misiri uvuga abanyamakuru barafunga uko kurenza uko mbere byari bimeze ku bwa Hosni Mubarak uyu munsi ujye Tunisia uyu munsi uzamuka ujye Zambia ujye muri Zimbabwe aho twahoze ujye ure Mnangagwa amaze gucika urupfu inshuro nyinshi ugeze Burundi aho twavugaga usanga igihe Prona yategekaga
wenda impunzi yari ifite arizo nkeya kurusha ziri uyu munsi hano ubuze igihunga urebe umunsi mu Burundi urebe amaradiyo yaturiwe yatwitswe David nkibaza kugira strong man ukagira strong system birahagije kuba cyangwa imico imiterere n'imimerere y'abantu biri important kurenza n'ubundi rero uruvuga ngo societe ubwayo ikeneye kubanza gukora n'ubundi wavuze ngo ikiganiro turagikora tugenda dushyiraho question mark dusa nabibaza kuko gutanga imyanzuro ku bintu nk'ibikomeye hari ibiganiro bidatangira ku mwanzuro tuba tuzahereza n'abandi bakabivugaho nuko wenda kuvuga ngo strong system strong man cyangwa strong woman urumva ubundi bibaye byo seriously nyine byaba bikenewe ahubwo ikibazo ni nko kuvuga ngo nkaho yaba bibiri ivuga ngo umuntu yubatse inzu ngo ndayibaka ku musenyi ngo ndayibaka niki gutyo erega hari n'ikintu gishobora gusingwa irangi rya strong system itari strong yibeshye ubundi sugira ngo umuntu utegeka atavuga ko system iri strong n'abazabagarizo mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'aba koko zabagarizo n'aba ngabo twese strong men tugize umugisha koko bakaba nibo koko sibyo urumva icyo ushaka kuvuga bakaba nibo bitari ibyo bintu giswahili bitabandiya urumva akaba ari wenyine ariko utari pirate n'urugero nyine byatanga umusaruro kubera ko niba tuvuga ibi ngibi ntabwo tuvuga ko muri Afrika byacitse cyane hari naho babonetse nyine bakitanga impamvu twibaze birega abanyamakuru kugira ngo twigeze kwivuga babiriho kubaka society kugira ngo society ikure igira amahoro niba uyu munsi none society ikomwa na gati gahita hindura ibintu cyangwa se gahita itafite ihagaze David buriya no kuba kugira ngo politike cyangwa kugira ngo ibihugu bibe strong nuko na society yabyo iba yarakuze mu gukora society mvuga nuko yari ya society yumva amategeko ya society yumva uburenganzira bwayo ishobora kumva ivuga iti twebwe ikaba yakuva n'abayobozi kandi ubuyobozi rega nibwo buzana iyo vision nibwo buzana icyo cyerekezo cy'igihugu cyane ko kubagendera kuri Bibiliya hari naho basabwa ko usengera abayobozi kuburyo batekanye ariko urumva society ubwayo igomba no guproject ikagira projection ireba imbere hazaza urabona imbere hazaza aho urubyaro rwacu hateye gute nk'ikintu twavuzeho kare twanagarutseho reka niba nkumva neza nshaka kubyoroshya muri ubu buryo wenda nk'ubu ngubu nka strong dushaka kubona nka strong mayor urumva na district strong system y'akarere urumva byakabaye byiza ko biratwifuzaga mu gihe gishize hajyaho clause mu mategeko agenga akarere ivuga ngo ariko meya nuvaho ntabwo uzasiga abavisi meya babo ngewe rero David wenda mu gusoza ikiganiro noneho system ikabaye strong nuzaza akamenya ko atazavangira mugenzi we urumva kubera yuko azi ko namuvangira azaba yivangiye yikoze mu ngewe mu gusoza ikiganiro kintu nakwibaza ngo ni system mbi ni munyangire ni abaturage badahwitse ni ikihe kibazo gituma hahora intugunda zo kutigira ku masomo yabaye yo kutigira ku byabaye ugasanga abantu barigaruka mu mateka aragumya kwisubiramo reka rero nkubwire ibisubizo birimo kwibaza tubihereza abakurikira Bwiza TV urumva muri commentaire zabo abashobora kuzagira ibyo bashobora kongeraho uko bakurikira Bwiza TV ni benshi kamera zirahangaha natwe turahangaha dushobora no kubaha umwanya bakagenda dutumira n'abandi bahanga muri politike mu mateka badufashe tumere nka turatangiye turasasiye kugira ngo mbone igisubizo byabigoye kubera ko ni inkora judgment ku baturage aribo turibo ndasanga ushobora gushyira question mark ninjya kuri systeme sange zishobora kuba ari systeme zimwe na zimwe zubatse ku musenyi ariko zisa amarangi ya systeme strong atari byo ninjya kuri strong men usange strong men barahari cyangwa se bashobora kuhaba ariko usange nabo ucukumbuye usange urebeye muri rupe cyangwa muri bya byuma bireba nka radio bireba usanga ushobora gusanga ari strong man ariko nawe wakwibazwaho so ibyo ntabwo twabisubiza akakanya ariko uko biri kose abakurikiye Bwiza TV bazaduha igisubizo kereka we n'abumva ko agategeko bakongeraho David jewe nta kintu nakongeraho kugira ngo ibyo tuvuze birahagije igisigaye nuko abantu batwungana nabo bagira ibyo bibaza ese koko ni munyangire ni systeme mbi n'abayobozi babi n'abaturage izahora muri urwo abantu bigaragambye n'abaturage babi ubutegetsi buzayabukurwaho gusa inyeshyamba zitere mu gihugu zibohoza igihugu mu myaka 10 zisubiremo kudetibe tuvuga tuti kudeta zararangiye tugiye kubona tubona nko kuzimya buji kudeta irabaye ahantu na Roni hari kugeza ubwo kudeta yabaye no muri Mali Roni hari ni ikibazo gikomeye cyo gikomeye rero dusoze tubashimira mwebwe bakunzi ba Bwiza TV ndetse na Bwiza.com twari mu kiganiro isanzure ikiganiro gikunze kuzamo ibitekerezo byinshi ahanini biba bisa nkaho binagoranye cyane bamwe bati mwavuze ibi abandi bati mwari mwarakaye none kumwenyura aho tuba twibaza ku bintu byinshi ntago tuba twarakaye ubuzima rusange ariko ahanini byose biba bigomba gufasha iki societe David
biri kose bino gutanga umusanzu kuko kubaka Afurika nziza twishimiye. Kuko niba nawe utekereza ushaka kwibaza impamvu iki kintu gihoraho, kubera iki iwanyu mu murenge bitameze gutya, kubera iki iwanyu mu karere bitameze gutya, ese koko ni iki, ese wowe uri shyashya, njyewe ndi shyashya, so hari ese wawe mu rugo bimeze gute, ku kigo cy'ishuri uyobora mu buryo bwawe iyo ujya kureba ubona uko byari bimeze umwaka ushize hari improvement, kuki improvement itabaho, kuki hari abantu batinywa cyane wenda bakaba ari bo bubakirwaho imikorere aho kugira ngo imikorere yubakirwe kuri systeme cyangwa ku baturage cyangwa se nkuko wabivuze mu kanya nahoze ndengera rubanda nkuko ndi rubanda cyangwa se banza bishoboka ko n'abantu bafite imitwe ishyushye inakomeye inagoye ariko sizahuraho muri Afurika. Ibyo byose no kubireba ni wavuze ati na niveau y'imyumvire n'imitekerereze ya rubanda nayifasha ababayobora kuki abanyaburayi ubwabo babona badakora nabi mu nshingano zabo bavuga bati twe turasoje na hahandi ho kugira abantu bari flexible akavuga ati ubundi ndinda mba amateka ndinda mba inkuru kubera iki reka nkurema akanjye karenge abandi bashoboye barahari ugasangana n'ikibazo gihari. Ibyo byose abantu bazakomeza kubiganiraho uko iminsi izagenda ishyira indi minsi n'uva wasoza ikiganiro. David, reka dushimira abakunzi bacu tubabwira ngo nakagaruka aho tuzaza tubabwira ku bintu byinshi bitandukanye n'ubundi birimo hirya no hino ndetse n'ikiganiro isanzuye. Mukomeze kugira ibihe byiza rero, ukore subscribe, ukore comment, ukore na like, kandi icyo wifuza ko twaganira umwanya no wawe.